tugira imana muri twebwe ni ubuntu budasanzwe dufite ibyiringiro ku munsi azahamagara abera uzumva izina ryawe nanjye mwumva iryanjye haleluya ibyiringiro byacu ntabwo bigarukira aho ngaho birakomeza ingingo ikoraho haleluya makumyabiri ariko nyuma yaho yakwinjira mu gihe cy'iteka kandi cy'umubabaro ariko rero ni amahirwe ku bamenye kristo haleluya nindama nkagira imyaka 80 cyangwa 100 nyuma y'iyo myaka harimo ubuzima bw'iteka ryose haleluya byibagirwe maso yawe ntihagahere ku bya hano ngo wibagirwe ibyo mu bugingo buhoraho haleluya niba ushobora kugira umunezero w'ijoro rimwe ukumva ni byiza ukumva ni ibirori uzagira ugakora ahandi hantu ho umunezero w'iteka ryose niba nanone ushobora kubabaraho gatoya isaha imwe cyangwa umunsi cyangwa icyumweru cyangwa ukwezi k'umubabaro haleluya ntibizakwibagize ko ari ahantu hazaba umunezero w'iteka yesu ashimwe hari abantu bababara bibagiza umunezero w'iteka hari abantu umunezero w'aka kanya gatoya wibagiza umunezero w'iteka haleluya reka rero ibyo duhura nabyo byose ibyiza ibidupima imiyaga nika twibagize aho tugana haleluya ikindi nagusaba ni ukugira ngo ugire uruhare mu kwamamaza ubutumwa bwiza yesu ashimwe haleluya narasomye mu mibare statistike ngira ngo byari nk'ibintu byo muri 2011 bavuga ngo ku isi mu isaha imwe havuka abantu 15,000 mu isi yose 15,000 ni ukuvuga ngo 15,000 abantu benshi cyane bavuka mu isaha imwe ariko nanone mu isaha imwe hagapfa abantu 63,316 ni ukuvuga ngo abantu 6,600 harimo abakuze harimo abana mu isaha imwe yonyine nabo bavuye ku isi haleluya muri abantu 6,600 harimo abagize amahirwe yo gukizwa harimo abandi batagize amahirwe yo gukizwa kandi buri saha barapfa nta n'ikintu kibihagarika ese urimo urabikoraho iki haleluya imana yacu tugirire neza ugire icyo ubikoraho kuko birakureba haleluya muri ibyo 6 wenda wakize 100 wakize 5 wakize 1,000 wakize 1 nawe ni uw'agaciro mu bwami bw'imana ijambo ry'imana rivuga ngo umunyabyaha umwe gusa iyo yihannye mu ijuru haba iminsi mikuru mu ijuru haba umunezero mu ijuru haba impundu haleluya mu ijuru bo bazi agaciro k'umuntu kuko bagapimira mu maraso ya yesu ariko twebwe ntituzi agaciro k'umuntu iyo umuntu aguye twumva ari ibisanzwe iyo umuntu abanye natwe yibere mu byaha twumva ari ibisanzwe ariko umuntu umwe afite agaciro mu maso y'imana ese nawe wagiye haleluya ikindi imana yadusabye kuyikunda n'umutima wacu wose imbaraga zacu zose n'ubwenge bwacu bwose haleluya hari igihe rero abana b'imana bamwe bavuga ngo njye nyikunda mu mutima si ngombwa ngo abantu babimenye ariko nagusabye kuyikunda n'imbaraga zawe zose iyo ukoranye ikintu imbaraga ugishyiramo amafaranga ugishyiramo impano ugishyiramo umubiri wawe ukijyamo wese haleluya uzi umuntu akunda rayon siporo ntasiba kuri sitade atanga amafaranga ye abafana rayon siporo yose ashimwe abazi amazina y'abafana bose abazi perezida w'ikipe azi umubitsi azi aho rayon siporo yagiye gukina iyo akunda arisenali nuko bimera nuko adashobora kohereza amafaranga mu bwongereza ariko abakize bafite ubushobozi atanga itike y'indege akava mu rwanda akajya kuwureba abikorana n'imbaraga ze zose imana yari yadusabye kwikunda n'umutima n'imbaraga zacu zose haleluya iyo nzanye n'imbaraga nze wese n'ibyo nkunze byose arajya atuma ngo tumukunde n'ubwenge bwacu bwose inshuro nyinshi abana b'imana dukoresha ubwenge mu bindi bintu haleluya ngakoresha ubwenge bwanjye mu kazi kanjye ko muri biro mu bucuruzi bwanjye mu bindi bintu byose binyiriza amafaranga nkabyinjiramo n'ubwenge bwose ndetse nkaraba mbitekerereza nkibaza ikindi kintu cy'ubwenge nakongeramo kugira ngo nunguke ariko twagera mu bwami bw'imana ubwenge tukabuparika haleluya imana idutabare abantu 600 bapfa ku isaha hari abo wakiza kubwo ubwenge imana yaguhaye kubwo impano imana yaguhaye kuko imbaraga imana yaguhaye imana tugire neza reka twinjire mu ijambo ry'imana nako ni ryo ryari ry'imana haleluya turagana ijambo ry'imana rifite umutwe uvuga ngo umutima urinzwe turasoma mu byakozwe n'intumwa igice cya 5 duhere ku murongo wa mbere tugeze ku 9 byakozwe n'intumwa igice cya 5 umurongo waho wa mbere tugeze ku murongo w'9
kadusome niho twahageze aravuga ngo hariho umugabo witwaga Ananiya hamwe n'umugore we Safira agura isambu agabanya ku biguzi byayo umugore nawe abizi anyamunda detaye za bibiliya haleluya nuvuga ngo bombi barabisezeranye barara babivugana nk'umugore n'umugabo ngo ku biguzi agabanya ku biguzi byayo umugore nawe abizi maze azana igice agishyira intumwa Petero aramubaza ati Ananiya niki gitumye Satani yuzuza umutima wawe kubeshya umwuka wera ukisigariza igice cy'ibiguzi by'isambu ukifite ntiyari yawe kandi maze kuyigura ibiguzi byayo ntibyari ibyawe ubyigengaho niki gitumye wigira inama yo gukora utyo si abantu beshye ahubwo Imana niyo ubeshye Ananiya abyumvise atyo aragwa umwuka urahera ababyumvise bose bagira ubwoba bwinshi mu ngo wa gatandatu nuko abasore barahaguruka ibi biguzi amafaranga nibyo mwaguze isambu aramusubiza ati ye nibyo Petero amubaza ati niki gitumye muhuza inama yo kugerageza umwuka w'umwami Imana dore ibirenge by'abamaze guhamba umugabo wawe bigeze ku muryango nawe barakujyana Imana itugirira ubuntu haleluya byibuza uyu mudamu Safira aza kwanga guhuza inama n'umugabo we wenda bayarabayeho akarira abana niba aribo bafite Yesu ashimwe turaganira ku mutima urinzwe haleluya ndagira ngo wibaze umaze kumva iyi nkuru iki kinyoma cya Ananiya na Safira umudamu we ntabwo cyari kinyoma kibagwiririye cyari kinyoma cyapanzwe kiri planned nuvuga ngo baraye bajya inama kuko umugabo n'umugore bajya inama baravuga ati dore abantu tubana mu itorero bose bagurisha ibyabo bakabizana dore batanga amafaranga yabo dore batanga ubutunzi bwabo natwe tugomba kugurisha isambu ariko kubera ko hari ibibazo dufite byo gukemura kandi ko tubona abandi yo babizanye bavuga ko byose babizanye twebwe nazo turagira tugore ko ari byose ariko twisigariza mwe yo kwikenura Yesu ashimwe cyane niyo mpamvu Petero yababajije ati se mukiwe ufite umurima wa ruwanyu mumaze no kugurisha wa ruwanyu mwashobora kuvuga ngo twagurishije twabonye 500 200 iyo dutanze mu itorero 200 yandi cyangwa 300 yandi tuzayikenuza nta cyana kimwe bari kwa bakoze nta nikosa bari kwa bakoze haleluya Icyo nifuza ko twibaza ahangaha ni kugira ngo wowe nanjye dufatanye kwibaza ni gute umwizera mwiza Ananiya na Safira kuko hari abizera beza bageze ku rwego rwo kugurisha ibyabo haleluya kuko ntabwo bizoroshye ko umuntu afata amafaranga yafata ubutunzi bwe bwamugoye ngo abushore mu bwami bw'Imana ntabwo ari umuntu woroheje ubikora ntabwo ni umwizera ugeze ku kigero runaka gishimishije haleluya kuko mu bintu bituvuna mu buzima harimo gushaka amafaranga umuntu wowe ujya kwikuraho amafaranga ye ujya kugurisha isambu ye kugira ngo atange mu bwami bw'Imana umuntu ufite ahantu ageze hamwe n'Imana ye none nagira ngo we nanjye dufatanye kwibaza ni gute umwizera mwiza nk'uyu nguyu umaze iminsi agendana n'intumwa wenda wuzuye n'umwuka wera ashobora kuba yarapanga ikinyoma kugeza igihe agishyira no mu bikorwa biba byagenze gute haba habaye iki haleluya Imana yacu dutabare icyo ni kiba cyabaye turagenda tubivugaho nuko batarize kurwana ku mutima we kurinda ku mutima we kuruta kuri appearance ni kuvuga ngo Ananiya n'umugore we Safira mu nama baraye bajya mu biganiro baraye bavuga uretse ngo ndakwenda ubwo buzima bari basanganywe kuko ikinyoma cyicisha nibaza ko kitari kije umunsi umwe Yesu ashimwe cyane ariko bamaze iminsi batinda kucyo Petero ari bubavugeho haleluya Nuvuga ngo kimana twifuza nuko natinda ku cy'umutima wa Imana bivuga ngo kuruta icyo abantu bari bivuge. Barayije ryose bajya inama imbere ya Petero batuvuga iki? Itorero tuvuga iki? Ese niba bana tutaragurishije nkuko abandi bantu bose bagurishije bazatuvuga iki? Bazatugaya. Bazibwira ko tutarabizera beza. Bazabwira ko dukunda ibintu. Hari imyanya batazaduha ariko bazadufata. Nuvuga ngo batinze umwanya munini bibaza ngo Petero arabivuga iki? Ko ari umukuru wabo, ari umuyobozi wabo. Haleluya. Aho gutunganya imitima yabo ngo bayitindeho bibaze icy'Imana izabavugaho.
Yesu ashimwe. Nuko niyo umwizera mwiza uteye intambwe uzuye umwuka wera atarwanye ku mutima we, birashoboka ko yaba mu buzima bumeze nk'ubwana na Safira babayemo. Haleluya. Akabaho yibaza ngo Petero ari bumvuga iki kugira ngo Petero atamba naho umugayo, ndabikora iki? Nayahe magambo nibutondekanye bari baraye babivugaje. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Anani akavuga ati turabanza tuvuge ko baduhaya, tuvuge ko nabakiriya banabuze, tubivuge neza cyane kugira ngo Petero abyemere. Safira nawe agasubiramo ibyo azavuga kuko ntibazanye, kugira ngo azabishimangire neza ibyo umugabo yavuze adahari, kugira ngo bigaragare ko byari ukuri. Safira nawe akaza akabivuga neza. Nuko ngo barimo baritoza uko batunganya ibinyuma kugira ngo Petero abashime. Mana yacu tutabare. Haleluya. Ubwoko bw'Imana, niba bizera nk'aba ngaba bari mu itorero ry'intumwa, tutekereza neza ko ryari itorero ry'imbaraga, bashobora kugwa mu kibazo nk'iki ngiki, wowe nanjye tutarenze imitima yacu, natwe twamera nkabo. Haleluya. Twatinda cyane kucyo Petero ari butuvugeho, twashaka cyane kuba umugayo mu maso ya Petero kuruta uko twari umugayo mu maso y'Imana. Imana yacu tutabare. Haleluya. Twe gutinda rero kucyo Petero azatubonaho, kucyo abantu tubana nabo bazatuvugaho, ahubwo turebe mu mitima yacu. Nuko ngiye Ananiya na Safira baza kumara iminsi bareba mu mutima wabo, hazamukamo akanyoma. Safira yakwisanga yabeshye umugabo we, Ananiya yakwisanga yabeshye umugabo we, yasanga yabeshye mu itorero aho bari, akagira agahinda akavuga ati yewe umutima wanjye utuyemo ikinyoma, akihutira gusenga. Ntabwo bari kugera aho ikinyoma kibicisha, ariko ikinyoma cyaratambukaga bakumva n'ibisanzwe, ejo kikongera bakumva n'ibisanzwe, bakabeshyanya gutyo bakumva n'ibisanzwe, kugeza umunsi bagereye ku munsi wa kaga. Imana yacu dutabare. Birashoboka ko wowe nanjye twarinda imitima yacu bigakunda. Mu rwandiko Pawulo yandikiye Timoteyo rwa mbere ibice 5:24, haravuga ngo ibyaha by'abantu bamwe bigaragara hakiri kare. Ibyaha by'abantu bamwe bigaragara hakiri kare bikabakururira mu rubanza, naho iby'abandi bizagaragara hanyuma. Ibyaha by'abantu bamwe bigaragara hakiri kare bikabakurira mu rubanza, naho iby'abandi bizagaragara hanyuma. Yesu ashimwe. Haleluya. Ikibazo njyewe nawe twagira si igihe icyaha kizaba kigaragaye, cyagaragara mu myaka 5, cyagaragara mu 20, cyagaragara mu 30. Yesu ashimwe cyane. Kuko hano baravuze ngo ibyaha by'abantu bamwe bigaragara hakiri kare, bivuga ngo hari umuntu utangiye mu rugendo rwa Gikristo ataramara amezi abiri akaba arabivanze, akaba araguye, akaba abivuyemo. Hari undi umara imyaka 5 yihanganye, imyaka 5 akaba araguye, hari undi imyaka 10 gutyo na gutyo. Yesu ashimwe cyane. Ariko icyangombwa si igihe bimara bishwe muri twebwe, ahubwo ni iki twakora kugira ngo bizeme kuba muri twebwe. Haleluya. Kuko ku Imana ikibazo Imana ifite si ibyaha bitagaragaye cyangwa byahishwe. Ikibazo Imana ifite ni icyaha gituye mu mutima wanjye, ni icyaha gituye mu mutima wawe, kiramutse kitanagaragaye. Haleluya. Iyo bishika nubwo atari ko byagenze Ananiya na Safira, Petero ntamenye ibyabo. Amena. Haleluya. Iyi nkuru yanditse akaba atari ko yanditse, ariko still mu maso y'Imana bari kuba bafite ikibazo, kuko bari kuba bafite imigambi mibi mu mitima yabo, bari kuba bafite ikinyoma gitinze mu mitima yabo cyazabarimbuza wenda ku munsi w'amateka. Haleluya. Imana yacu idutabare. Rero birashoboka ko ikinyoma cy'abantu bamwe cyangwa se ubupagani bw'abantu bamwe bugaragara mu gihe kigufiya, ubundi bukagaragara mu gihe kirekire, ariko icy'Imana yitayo nubwo nta cumbi ry'icyaha ryaba mu mutima wanjye, n'icy'Imana isaba. Haleluya. Aho kumara umwanya ntondekanya amagambo nazavuga imbere ya Petero, aho kumara umwanya nshakisha icyo nazakora kugira ngo mutamenye ububi bwanjye. Haleluya. Nimara umwanya nkibaza Imana kumva ikintu kibi nabonye mu mutima wanjye, narungurutse umutima wanjye nsanga harimo ikinyoma, narungurutse umutima wanjye nsanga harimo ububi runaka, nibinkwire gusenga no gushaka Imana kurutaho. Haleluya. Ntatinze cyane kunoza uburyo muzambona. Yesu ashimwe. Haleluya. Mwibuke kumwe mu Yesu Kristo, ikintu yahoraga apfa n'abafarisayo nuko bamezaga iby'inyuma buri munsi, bakameza iby'inyuma akaba ari byo bahatira abantu, ariko batitaye ku biri imbere mu mitima. Imana yacu tugirire neza. Amen. Nuko ngo ntabwo bizashoboka ko Ananiya na Safira bagwa muri iki cyaha bitabanje kuba premedite mu mitima yabo. Icyaha cyose n'ububi bwose bugaragara inyuma buba bumaze iminsi bituye mu mutima. Ufashe umwanya wo nkaburandura mu mutima wanjye, ufashe umwanya ukaburandura mu mutima wawe, ntabwo bwazagira igihe ngo bugaragara inyuma. Imana itutabare. Haleluya. Mu butumwa bwiza bwanditswe na Matayo ibice 15:19. Ubutumwa bwiza bwanditswe na Matayo 15:19. Haravuga ngo kuko mu mutima w'umuntu ariho haturuka ibitekerezo bibi. Kwica, nuvuga ngo kwica
tubibona inyuma umuntu yarashe cyangwa yatemye ariko byahereye mu bitekerezo byahereye mu mutima w'umuntu kuko mu mutima w'umuntu ariho haturuka ibitekerezo bibi kwica no gusambana no guheheta kwiba no kubeshyera abandi n'ibitutsi nivuga ngo bya bitutsi uzumva ku munwa wanjye bimaze iminsi bituye mu mutima wanjye ariko nta biri mu izina rya Yesu haleluya kwa guheheta bwa busambanyi kwa kubeshyera abandi ya mipango mibi ya migambi mibi kwa kucarwa himba ikinyoma tuzabona mu minwa y'abantu cyangwa ku buzima bw'abantu inyuma biba bimaze iminsi bituye mu mitima yabo no mu bitekerezo byabo nivuga ngo mu mutima w'umuntu niho habamo imigambi mibi yose ariko kandi mu mutima w'umuntu niho habamo imigambi myiza haleluya umuntu ubasha gutsinda icyaha n'ikibi nivuga ngo hari imigambi myiza afite mu mutima we iyo agendana n'abantu bagahita babona ako kanya haleluya icyo bazabona ni ikibi kitambitse imbere ye bakabona aragitsinze bakabona aragicitse nuko hari ingamba nziza yamaze kubaka mu mutima we haleluya ugwa mu cyaha nawe gitondo n'umugoroba ugira imigambi mibi nawe gitondo n'umugoroba nta ngamba nzima ziri mu mutima we ahubwo mu mutima harimo imigambi mibi bigatuma buri cyaha cyose ahuye nacyo ahita kigwamo imana yacu dutabare haleluya ububi bwose ibyaha byose bigaragara turi ku buzima bw'abantu ni imigambi iri imbere mu mutima ariko byabishoboka ko wowe nanjye tukagira imigambi myiza mu mitima yacu haleluya tutarindiye ko umuntu adutunga agatoki tutarindiye ko umuntu atuvuga njyewe n'imana yanjye tukarebana mu mutima wanjye nkavuga ngo harimo ikintu kibi reka nabaze imana ikingize haleluya mwibuke ko imana ijya gushima ishima mu mutima ntishime igihagararo ntishime imirimo ntishime ibikorwa ntishime amaturo ireba mu mutima wanjye cyangwa umukiriya gukora buri kintu icyo ari cyo cyose haleluya birashoboka ko umwana w'imana ko yarinda umutima we ashyiramo ingamba nziza na mbere yo kwinjira mu kibazo cyangwa yinjira mu ngorane yabo yaravuze muri 33:1 ngo nasezeranye n'amaso yanjye nabasha mbe kwifuza umukobwa haleluya nuva mu mugabo utari busambane umusore utari busambane umugore utari busambane umukobwa utari busambane hari ingamba yasetinze mu mutima we zitagaragara ariko yaraprogramye mu mutima we yandika ngo nta cyaha cy'ubusambane ngiye kizangwisha byanditse mu mutima we yasezeranye n'amaso yasezeranye n'umutima we yasezeranye n'umubiri we ko atazagwa muri icyo cyaha Yesu ashimwe umwana w'Imana rero tubona none ni umwana w'Imana arakijijwe arakorera Imana ateye imbere ariko tubona mu byaha buri munsi no kwifuza kubi buri munsi nta ngamba nama ziri mu mutima we nta setting murazizi kwa kuri umuntu asetinga muri telefone haleluya kuko telefone yanjye izasoma gutya izaka umutuku simbizi bya bintu byose dushyiramo mu mitima y'abana b'Imana haleluya hari setting bashyiramo Yesu ashimwe cyane haleluya icyo cyo cyarinze Daniel ageze Babuloni yaragambiriye mu mutima we mu mutima we yashyizemo settings avuga ngo Daniel sinzi yambirize Babuloni haleluya sinzi yabeshejwe kurya by'umwami ibi nibi ntibizangeraho amen haleluya umutima we urinze bingana iki Yesu ashimwe umuntu ashobora kudapfa urupfu mu Rwanda n'iyo na Safira ngo umuntu yikubite hasi mu muhambe ariko agapfa ahagaze kabone umukristo ariko wapfuye kubera ko umutima we nta ngamba z'ibyiza zirimo Imana yacu dutabare haleluya kuki dukwiriye kuvuga ibi bintu nuko Imana ikeneye ibikoresho yasukamo vino nshyashya haleluya Imana ikeneye imifuka mishya itanduye itandujwe kugira ngo ibone ihasuka imbaraga zayo haleluya byaba ari akaga gakomeye iyo Imana isutse imbaraga zayo mu gikoresho gishaje cyanze guhinduka kigifite imitekerereze ya kera Imana yacu dutabare ese mu mutima wawe harimo imigambi myiza ese akamu kabiga kukomangiye haleluya ukasubiza ngo iki ureke rwanda umutima wanjye uri trop précieux ni uw'agaciro gakomeye ku buryo nakwemera ku kintu cy'ubucumbikamo amen nitangiriro ibice bimeze kwa karindwi ndifuza ko umwuka wera yakwandika aya magambo mu mutima wawe ibituma kuvuga uyu munsi haleluya kugira ngo bizagusunike mu rugendo uzarinda urangiza ufite ingamba mu mutima wawe zo kutazanduzwa ibirimo byanduza abandi itangira igice cya 46:7 kugeza ku 7 Uwiteka abaza Kayini ati ni iki kikurakaje nuvuga ngo Imana yarebye Kayini Imana imaze kugaya ituro rye haleluya ngo Uwiteka abaza Kayini ati ni iki kikurakaje kandi ni iki gitumye ugaragaza umubabaro ni iki kikurakaje kandi niki gitumye ugaragaza umubabaro umurongo wa 7 nukora ibyiza ntuzemerwa ariko nudakora ibyiza ibyaha byituga tugira ku rugi kandi ni wowe byifuza ariko ukwiriye kubitegeka nukora ibyiza ntuzemerwa ariko nudakora ibyiza ibyaha byituga tugira ku rugi rwawe kandi ni wowe byifuza ibyaha birimo biragushaka
birimo biranshaka birakwifuza ariko njewe nawe dukwiriye kubitegeka nagira ngo uhitse ko aya magambo Uwiteka yavuganye na Kayini kandi atarica muri umunawe haleluya umujinya yari yagize uburaka ishyari yari yagire muri umunawe Abeli ryari muri musumikira mu bintu bibi Imana imugira inama haleluya iravuga ngo nukora ibyiza uzemerwa kandi ndimo ndabona ibindi bibi byitugatugira ku muryango w'umutima wawe ariko nuhitamo uragira imbaraga zo kubitegeka haleluya nzo ngo Kayini naza kumva iyi nama akakanya ntaba yarageze aho kwica muri umunawe Yesu ashimwe cyane mwibuka ijambo ry'Imana ryavuga ngo mu mitima no habi imigambi mibi kwica kugira nabi n'ibindi nuko ngo yarabikinguriye Kayini aremera bitura mu mutima we ibyari umujinya ibyari ishyari mu kanya bihindutsemo kwica Yesu ashimwe haleluya ibyaha ntabwo bigutinya uruzi ko bitagutinya ubusambanyi ntibwo bigutinya inzangano ntibwo bigutinya amatiku ntabwo bigutinya kwiba ntabwo bigutinya birimo birakomanga ku mutima wawe kuko bifite abandi bantu bibi n'ibindagiza bameze nk'aho byagushije ariko wowe ufite imbaraga zo kubitegeka haleluya ufite imbaraga zo kubibuza kwinjira mu mutima wawe amena ariko izo mbaraga utazikoresheje birinjira reka kunjiza n'ahandi hantu Kayini byatangiye ari ishyari byatangiye ari umujinya ishyari birangirira mu rwango Imana yacu tutabare haleluya yaza kumenya bwenge aba yarapfukamye agasaba Imana imbabazi bikarangirira wenda mu cy'umujinya n'ishyari ariko ntageraho kumena amaraso ntageraho kwica ibizaha bintu birakomanga ku mutima wawe birakomanga ku mutima wanjye ariko nahawe wahawe imbaraga zo kubitegeka no kubibuza kwinjira iyo cyinjiye rero kumva uranze kumva ububi bwinjiye mu mutima wawe ni umwanya wo gutakambira Imana kugira ngo ikwambike imbaraga kuko ni nk'aho wabikoze ntiwabikoze ku mubiri nta muntu ubizi ariko mu maso y'Imana ni ububi bwinshi haleluya Imana yacu dutabare amen Imigani 4:23 agace kabanza kabanza gaheruka haravuga ngo rinda umutima wawe kuruta ibindi byose birindwa aya 23 yose sore rinda umutima wawe kuruta ibindi byose birindwa kuko ariho ibyo bugingo bikomokaho haleluya turimo turavuga ku mutima urinzwe Ananiya na Safira ntibarinze imitima yabo bibakura mu bandi bizera bibakura mu zindi ntumwa bituma batagira umugabane ku itorero rya Yerusalemu ryari rikomeye cyane ryari rifite ubuhamya ryari ryubashywe haleluya ryari rifite imbaraga ryatumaga hafi mu gihe wose uhindukirira umwami Yesu ashimwe cyane kuko batarinze imitima yabo umutima w'uyu musore tumaze kuvuga Kayini yaza kuwurinda ibyo bikomanga ntibyinjire ntabwo tuba tumuvuga inkuru tumuvugaho uyu munsi nawe nurinda umutima wawe hari ibintu utazabamo haleluya uzarinda urangiza urugendo amahoro ariko nutarinda umutima wawe uzaba nk'uko n'abandi babaye ikindi kintu gitangaje nta muntu n'umwe ufite imbaraga zo kurinda umutima wawe haleluya pastor wawe ntiyawukurindira umugabo wawe ntiyawukurindira umugore wawe ntiyawukurindira kuko ni ibintu bibera mu bwihisho nta wundi muntu ubimenya ni wowe n'umwuka w'imana mwembi mwenyine uyu mugore Safira ashobora kuba yaraje n'amarira menshi avuga ati tuje kwitanga imana yakoze ku mitima yacu nta muntu n'umwe wari kumenya ibintu biri mu mutima wa Safira Safira w'ubwe n'umwuka w'imana haleluya uwo mutima rero kuko nta wundi muntu uwureba ni wowe ubwo ufite inshingano zo kuwurwanaho no kuwurinda imana yacu tutabare rinda umutima wawe kuruta ibindi bintu byose birindwa kuko ariho ibyo bugingo bikomokaho nuvuga ngo bizambeshaho kugira ngo ndangize urugendo amahoro bikomoka mu mutima wanjye ibizambeshaho kugira ngo nkure umurimo imana yampagare gukora kugeza ku iherezo biri mu mutima wanjye haleluya ibizampindura ubukristo imana yishimira kugeza ku iherezo ry'urugendo bibitswe mu mutima wanjye nibizakugusha mu myaka 10 iri imbere 15 bishobora kuba bibitswe mu mutima wawe uyu munsi bisa nk'akabuto gatoya bitagaragaza imbaraga ariko byariciye mu mutima wawe Imana itutabare mu kurinda rero imitima yacu cyangwa mu gutunga umutima urinzwe haleluya ndagira ngo gusabe ku bubuntu bw'Imana kurandura umuzi wose w'icyaha ubitswe mu mutima wawe umuzi wose ushobora kuba utagaragara inyuma ushobora kuba utarabyara umusaruro mubi ariko kamukose katarakuba Imana akabitswe mu mutima wawe usenge usaba Imana kugira ngo ukarindurwe burundu mu buzima bwawe haleluya gashobora kuba harimo akabuto gato ariko karimo urupfu karimo imbaraga zo gutandukanya n'ubumana ndetse n'umugambi w'Imana ku buzima bwawe burundu amen iyo turebye umwami Dawidi haleluya Dawidi yabaye intwari Dawidi agendana n'Imana Dawidi ahinduka umunyembaraga Dawidi yica Goliyati igihugu cyose kiramuririmba ndetse bitera Sawuli ishyari
Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Ariko umugabo wishe Goliyati, wa mugabo Imana yasize amavuta mu ibanga, wa mugabo Imana yakuye inyuma y'intama, haleluya, wa mugabo Imana yatoranyije wabo bamwibagiwe bakuru batamuha agaciro, wa musore utazwi, wa musore wabanye n'Imana mu ibanga, hari umuzi witwa ubusambanyi atigeze arandura mu buzima bwe. Yesu ashimwe cyane. Yatsinze Goliyati ariko nanone gutsinda Berisheba. Yesu ashimwe. Haleluya. Umuzi utaranduye mu buzima bwawe uzagukura ku ntebe y'ubwami Imana yagushyizeho. Umuzi utaranduye mu buzima bwawe uzagukura muri destiny nziza Imana yari iguhaye. Umuzi w'icyaha utaranduye mu buzima bwawe uzagukoza isoni imbere y'abantu. Yesu ashimwe cyane. Wakozwe isoni nawe burya bagira n'amahirwe, kuko ashobora kubona amahirwe yo kwihana. Haleluya. Hari igihe wakozwe n'isoni byagaragaye imbere y'abantu bigusimikira mu kwihana, hari igihe noneho ugakorwa n'isoni bikaguma mu mutima wawe. Yesu ashimwe. Dawidi umuhanuzi Natani ataza kuza kumubwira yari gutunga Berisheba, umugabo bari bamwishe byarangiye, Dawidi akiyoberanywa n'umugore w'abandi, ntazagira n'umutima wihana. Muzabona abashyirwa ku karubanda, n'abantu Imana ihaye amahirwe yo kongera kwihana, uretse ko n'abashyirwa ku karubanda bakagendera kimwe. Yesu ashimwe. Ariko umuzi wose utaranduye mu buzima bwawe, utaranduye mu mutima wawe, igihe kibuza kukubita hasi. Dawidi yabonye Berisheba ntiyarekera ngo akureyo amaso. Yabonye Berisheba byibuze ntiyavuga ati reka genda uwo musambanyi we, reka njye gushaka abagore kuko ndabafite ndabemerewe. Arapanga, amutumaho, agira ingamba, avuga mugore n'uwandi, araperereza bimufata umwanya. Icyana kinjira mu mutima we ntukemere, n'igikomanga mu mutima we ntukemere ko gifata umwanya. Imana yacu dutabare. Umuhungu we Salomo, ubusambanyi n'abagore benshi nibyo byatumye asaza ananiwe. Bivuga ngo buri mugore wese, buri nshuro cyose yazanaga n'ikigirwamana, kandi yazana n'ikigirwamana cy'iwabo, agasaba Salomo ko amwubakira akazu k'ikigirwamana kamwe hana kandi hana, nshuro cya 300, nshuro cya 400, abagore 400, kugeza igihe umutima wa Salomo, Salomo yashyizweho n'Imana, Salomo yavuzweho amasezerano, Salomo Imana yavuze ko yamuvuzeho Dawidi se akiri ku bwami. Salomo Imana yahaye ubwenge, Salomo Imana yahaye ubutunzi ngo buruta bamubanjirize n'abazamuheruka, Salomo Imana yahaye ubwenge buca imanza buyobora ubwoko, ariko gusambana biramunanira ngo asaza arushye cyane, umutima we unanijwe n'ibigirwamana byose byagiye bizanwa n'abagore be. Imana yacu dutabare. Umutima we urimo izihe ngamba, urimo izihe settings niko bavuga zibaye nyinshi. Umutima wawe urimo iki? Wanditsemo iki? Ese wanditsemo nk'ayobo? Unasezeranye n'amaso yanjye, nasezeranye n'ingingo zanjye, sinzi yanduza. Ese wanditsemo nka Daniyeli? Haleluya. Ese wavuga nka Pawulo? Kuvuga ngo ntakintu na kimwe cyantandukanya n'urukundo rwa Kristo. Jya mukanyumva. Haleluya. Nk'uko z'umwana Samusoni nuko. Nibwo imbaraga ze na destiny ze byagarukiye hagati, kubera kutabasha kujera umubiri we. Haleluya. Twese turi ni kimwe, dufite umubiri umeze kimwe, kandi ukora. Ariko abantu bamwe bahisemo, haleluya, baragambiriye mu mitima yabo, hari ingamba bashyize mu mitima yabo, abandi bagenda mu mutima uri vide. Ugendanye umutima uri vide bituma ikintu cyose gikomanga gishobora kwinjira. Yesu ashimwe. Kimwe icyo gitekerezo utakirukanye, mwibuke ko birira tugwa nk'umudayimoni agiye ari umwe, iyo agarutse agasanga nzi kubuye kandi irimo ubusa, agarukana n'abandi barindwi bamurusha imbaraga. Haleluya. Gishobora gutangira n'akantu gatoya, ariko ejo kigahinduka umudayimoni ntaze ari wenyine akazana n'abandi barindwi, ukibaha ku buryo utakibashije gutandukanya nabyo. Ariko Imana yacu ni inyembabazi. Haleluya. Yicaye ku ntebe y'imbabazi. Ese urifuza gusukirwa vino nshya irimo imanuka muri iyi minsi? Ese urifuza gusukirwa imbaraga nshya zirimo zimanuka muri iyi minsi? Ese urifuza gukorana n'Imana muri iki gihe? Haleluya. Ndagira ngo wimuke igikoresho kizima kitarimo imizi n'umwe w'icyaha. Amen. Haleluya. Twavuga ibyaha byinshi, ariko reka nange mvuge gatoya ku muzi witwa ubwibone, ushobora no kutagaragara. Haleluya. Ariko ku muntu ku ntebe, kuko Imana ntabwo igisangira icyubahiro cyayo n'undi muntu. Yesu ashimwe. Iyo tubona umwami Hezekiya, tubona mu bami ba kabiri igice cya 20, muri koko yigeze kurwara arasenga arakira, bigeze no kumutuma ko agiye gupfa. Haleluya. Arasenga yibutsa Imana imirimo, Imana imwongera imyaka 15 yo kubaho. Ariko muri imyaka 15 arakomera, aratunga, agubwa neza. Yesu ashimwe. Muhaze intumwa ziturutse i Babuloni azenguruka inzu, abereka ubutunzi bwe, abereka ubutunzi buri mu nzu y'Imana, abereka izahabu n'ifeza atunze, abereka ibintu byinshi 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 atunze. Hanyuma Imana iza kumutumaho umuhanuzi. Haleluya. Iyo nkuru tuyibona mu bami ba 22, tukongera kuyibona mu ngoma za 22. Yesu ashimwe.
Hallelujah. Ubwibone butuma Imana igira ikibazo kuri Hezekiya. Urebe imyaka y'inyongezo. Umukozi w'Imana araza aramubwira ati abantu bavuye abantu baje gusura n'ibanda ati intumwa zavuye i Babiloni ati se wazeretse iki ati nazeretse ibyo mu nzu yanjye ubutunzi bwo mu nzu yanjye mbere ku butunzi bwo mu nzu y'Imana mbere ku bintu byose ntunzi aramubwira ngo ibyo byose bizanyagwa kuko mukoranye umutima wuzuye ubwibone. Hari igihe ashobora kwereka umuntu inzu nkamwereka ibyo ntunze nkamwereka imodoka nkamwereka iki ari ibintu bisanzwe kuko Imana ireba mu mutima. Haleluya. Ushobora kubikwereka ari ibisanzwe ariko ushobora kubikwereka ari ukukwereka ko ndi hatari. Niko Hezekiya yabigenje. Bivuga ngo yirasa imbaraga ze yizera ubwenge bwe yumva yarabishoboye. Uwo mwanya Imana iramubwira ngo ibyo byose bazabinyaga. Haleluya. Baramubwira ngo ariko humura ku ngoma yawe uzaba amahoro ahubwo ni ku ngoma yawe bazagukurikira abana bawe. Agira umutima upfuye aravuga ngo ntacyo bitwaye ubwo bizaba nyuma yanjye ni naravuyeho. Oh. Yesu ashimwe. Haleluya. Umuntu wasenze Imana ikabatsinzira abanzi babo. Umuntu waramburaga urwanda ikabwira Imana ati dore Imana baratu. Dore bamwe baradutuka ariko ngwino urengere ubwoko bwawe Imana ikamwumva. Umuntu wasenze Imana ngo Imana imwongere imyaka 15 ariko ubwibone bukamumanura. Imana itutabare. Haleluya. Rinda umutima wawe nakitwa kadomo ku muzi w'icyaha. Nakitwa gaci ku muzi w'icyaha kuko nta muzi cyo kabyara ku muzi w'ejo. Uburakari bwa Kayini bwavuyemo kwica. Ishyari rya Kayini ryavuyemo kwica. Haleluya. Umuzi wose w'icyaha turitera mu buzima bwacu ntabwo tuzi icyo wabyara ku munsi ukurikiraho ntabwo tuzi icyo wabyara mu myaka ikurikiraho. Imana yacu dutabare. Haleluya. Igihe cyose mu mutima wanjye harimo ubwibone igihe cyose maze ikintu numva ndi hatari mba ni mbwira Imana ngo Mana harageze kundwanya kuko biravuga ngo Imana irwanya abibone. Ni akaga gakomeye kubera ko ndwanyije nahungira ku Mana. Satana nteye nahungira ku Mana ariko ndwanyijwe n'Imana. Nta muntu n'umwe wo ku isi wanabara. Ni ukuvuga ngo najya kuzamuka urutansi nazamuka ugataka kandi ati manuka kuko wavuze kuri hatari. Yesu ashimwe. Haleluya. Igihe kimwe ngo Herode umwami Herode yavuze amagambo ngo ubwoko bwe ngo none si umuntu n'Imana. Herode wibereye ku bwami wenda wari ufite kurama nawe yumva mu mutima yuko n'Imana ngo umwanya mareka ngo aramanuka. Aramwica ako kanya Herode agwinyo ako kanya ku ntebe y'ubwami. Umwami Nebukadinezari nta kindi yazize yari yishyize aje avuga ati ngiyi i Babuloni niyubakiye ngiye Nebukadinezari n'ubwenge bwanjye n'imbaraga zanjye ndakomeye. Yesu ashime cyane. Uwo mwanya ngo akurwa ku ntebe aragendaga kurisha imyaka myinshi mu ishyamba. Yesu ashimwe. Aba bari bakoze ibintu bisa nk'aho bikomeye ariko agatonyi koze kinjira mu mutima wawe. Umutonyi wese winjira mu mutima wanjye umbwira ko ibintu nkana nawe n'umuntu wabibasha. Haleluya. Akantu kose kinjira mu mutima wawe kakubwira kuri hatari n'igitangaza kirukanira kure kuko Satani ntabwo yavuye mu ijuru yasambanye ntabwo yavuye mu ijuru yibye yavuye mu ijuru yagize ubwibone yashatse kwicara mu mwanya w'Imana. Yesu ashimwe ubwoko bw'Imana. Haleluya. Ese warindisha umutima wawe ukawushyira protection idasanzwe. Abantu ku isi bubatse ibintu bashaka kubirinda bashyiraho ibintu imodoka zigira ibyuma bizirinda imbere amazu bagashyiraho gadefu n'ibindi bagashyiraho za kotire kugira ngo batibwa. Mutima wawe ibi urimo nibyo bizatuma ugera mu bwami bw'Imana. Urimo urawurinda bingana iki? Urindishije iki? Haleluya. Urimo urawurwanaho bingana iki? Imana dutabare. Haleluya. Hari undi muzi witwa inyungu mbi. Inyungu mbi ni ugushakira inyungu mu bintu byose n'umuntu ukaba ushobora kumucuruza ariko icyangombwa ni ukubona inyungu. Iyo ku kazi tutakaranduye mu buzima bwacu n'iyo dukijijwe tujyana nako tukajyana nako no mu mirimo yitwa iy'Imana. Haleluya. Tubona mu byakozwe n'intumwa ibice 8 kuva ku mirongo 18 kugeza kuri 20. Hari umugabo witwaga Simoni yahoze ari umukonikoni ni ukuvuga ngo yahoze aragura yahoze avuga ibintu kandi bikaba hari imbaraga z'umwijima zamukoreshaga. Ku murongo wa 18 ko Simoni yaje gukizwa ngo ariko Simoni abonye yuko abarambitsweho ibiganza by'intumwa bahabwa umwuka wera azizanira Ifeza. Haleluya. Arazibwira ati nanjye ni mume ubwo bubasha ngo nzarambikaho ibiganza ahabwe umwuka wera. Mwabyumvise. Aje kugura n'intumwa kugira ngo bamuhe ubwo bubasha azanye amafaranga bamuhe ku bubasha bwo kurambika ibiganza ku bantu nabo bakoze umwuka wera. Ngo yasenge intumwa zasengeraga abantu bakoze umwuka wera abagwa bavuga mu ndimi n'iki. Simoni abibonye aravuga ati ibi ntibincika kuko ngomba kubibyaza umusaruro. Haleluya. Azana ifeza aza kugura
arazibwira ati nanjye ni mumwe ubwo bubasha ngo nzarambika ibiganza ahabwa umwuka wera. Petero aramubwira ati pfana ifeza yawe kuko wagize ngo impano y'Imana iboneshwa ifeza. Nivuga ngo umuzi w'inyungu bwo gukunda inyungu ku rwego rwo hejuru, reka ni kuvuga n'inyungu mbi, umuzi wo gukunda inyungu ku rwego rwo hejuru, iyo twawuretse kuguma mu mitima yacu tukawinjirana mu bwami bw'Imana tugira akaga. Haleluya, Mana yacu dutabare. Icyatumye Yuda akurwa mu ntumwa agurisha Yesu, nivuga ngo hari akaryango yari afungutse mu buzima bwe ko gushaka inyungu muri buri kintu cyose. Aragendana na Yesu, abandi bamubwira bababwira Yesu, Yesu twigishe gusenga, abandi bamubaza Yesu ko bigenje ute, abandi bamubwira Yesu niba ari wowe natwe duhamagara tugende ku mazi, abandi bamubwira Yesu twebwe twananiwe gukiza ukwirukana umudayimoni mu mwana urwaye igicumi icuri, tubwire Yesu bigenje ute bigende gute. Bafite amatsiko yo kubona ibyo Yesu akora, ariko Yuda yifite iyindi mirari. Yesu ashimwe cyane, arareba ko niba baguze iki, arareba ko kuyiho makeya niba ari bubone buhoro buhoro. Yuda ifite imibare, ariko ifite imibare izatuma izina rye risibwa mu ntumwa cumi n'ebyiri. Ibi ngibi biratureba twebwe bakora mu ihema ry'Imana. Haleluya. Iyo uyu muzi umuntu atawuranduye, hari igihe umuntu aba mu buzima busanzwe akaba ari umucuruzi usanzwe akora mu kazi bisanzwe, ariko akaba ari umuntu ushaka inyungu mu kindi icyo ari cyo, n'abana be yabacuruza. Nambere inkuru z'umugabo washyingiye umwana w'umugore we, umugabo ukize cyane kubwo gushaka amafaranga, ntiyitaye ko umugabo ari umupagani, yitaye ko afite umugore wa kangahe, ntiyitaye ko umugabo ari umusataniste, kandi umuntu ari umukozi w'Imana, ariko arashaka inyungu n'icyubahiro uko byamera kose. Uyu muzi rero tutawuranduye, dushobora kuhungira tugipaganye kwa kuntu umuntu ashaka inyungu ahantu hose, ntubizi se, akazishakisha ku ngufu, ariko iyo atawuranduye uramwinjira no mu bwami bw'Imana, itorero rigatangira. Tuzi ko ari itorero ko umuntu afite inyungu, umuntu agakora Imana mu nzu y'Imana, tuzi ko ari ishyaka ry'umurimo w'Imana, ariko afite karikiri. Ibi bintu rero bituma umuntu asibwa mu ntumwa, bituma umuntu asibwa mu bagakoreshejwe n'Imana. Imana yacu dutabare. Iyo turebye Gehazi umukozi wa Elisa, haleluya, Gehazi yabanye na Elisa, byashoboka ko yamukuraho umugabane gusigwa kwa Elisa kwa bakuru Gehazi, haleluya, kuko Elisa yabanye na Eliya akamukuraho gusigwa. Ariko Gehazi yabanye na Eliya imibare ari myinshi, nako na Elisa imibare ari myinshi cyane. Ibitangaza Elisa yakoraga Gehazi yarabibonaga, ariko ntiyabitindagaho. Yesu ashimwe. Ntekereza ko ntabwo byanditse muri Bibiliya, ako ntekereza ko ariyo mpamvu cyagiye bamuhaye inkoni ye ngo agende ajye kuzura wa mwana w'umushinwa yo mu kazi, yagereyo bikanga kuko imibare yari iyindi. Yavuga ati umushinwa mu kazi arampa amafaranga, ndabikuraho iki se? Uzumva abantu bavuga gutya, ndarihimba se barampa iki se? Barakora iki? Umuremyi w'ijuru n'isi yaguhaye, haleluya, yaguha ibifatika birenze ibyo umuntu usanzwe yaguha, birenze ibyo Elisa yaguha, birenze ibyo Eliya yaguha, haleluya. Ariko iyo muzi w'inyungu mbi, iyo tutawuranduriye mu buzima bwacu, utubuza kwicara aho Imana yakatwicaza, utubuza guhabwa ku mavuta n'imbaraga Imana yakaduhaye, haleluya. Gehazi akurikiza uwo mugabo w'umusiriya ashaka inyungu, nivuga ngo yitegereje ngo atari ko Elisa, nta n'ubwenge agira, nta n'ibintu baragira. Umuntu atuzaniye ibintu bifatika, atuzaniye imyenda yo gukuranwa mirongo, atuzaniye ifeza n'izahabu, arabiretse biragiye tu. Nicyo gihe uzumva abana b'Imana n'abakozi b'Imana bamwe bavuga ati se ibyo bintu tuzabikuramo iki? Turakora umushinga w'ubupfakazi ariko ayacu ni ayahe? Umushinga w'ifubyi ariko ayacu ni ayahe? Turaririmba ariko ayacu ni ayahe? Tuzavuga ubutumwa bwiza ariko ayacu ni ayahe? Turasohora indirimbo ariko tuzakuramo iki? Umuzi w'inyungu mbi utubuza kwakira amavuta y'Uwiteka, haleluya, utubuza guhabwa imbaraga z'Imana ku rwego rwo hejuru. Yesu ashimwe. Mukozi w'Imana umwe nari ndimo kwigaho, mukozi w'Imana tubigaho kugira ngo tumenye niba tubagira inshuti, tumenye niba tubaganiriza, tumenye niba tubatumira, tumenye niba dukoranye na bo. Yarandisapotinze buti yarigishije gutya ahantu gutya tu, murabona izi nyigisho zacu zigera kure, ibintu bigera kure, ntiwamenya n'aho bizagera. Numva arigisha bigisha wa mugani w'abantu barafashijwe, nk'uko bavuga ngo abantu bafashijwe maze bafashijwe barazamuka bakagira gute, harimo ngo nimufashijwe rero nimuzane inote. Mpita mucisha amakarongo, ntabwo ndi Imana. Yesu ashimwe cyane. Imana yo yakomezanya nawe urugendo, ariko ngo ati ngo ngiye mancisha amakarongo kuko mpita mbona atari uwo gukorana nawe, sibuza ako kanya. Yesu dutabare, haleluya.
uyu muzira w'ingumbi iyo tutawurambiye mu buzima bwacu utubuza kugerana n'Imana ahantu hejuru. Haleluya. Nta wemenya Gehazi yaza kubwira Elisa akambwira ati Elisa dore uri murasaza urimo akorera Imana kandi hari amakuru numvise ko nawe yamavuta urimo ukoramo abandi hantu wayakuye. Haleluya. Yaza kumenya iryo banga akavuga ati Elisa ndashaka ko ibitangaza byose Imana yagukoresheje nanjye bimbaho, ndashaka ko amavuta akuriho nanjye ambaho. Haleluya. Kuko amavuta ya Elisa yarutaga ibihembo byose Gehazi yakuye kuri uriya musiri. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Amafuta ya Elisa yatumaga abasha kuzura. Amafuta ya Elisa yatumye habaye inzara mu gihugu ashobora kuvuga ngo ejo nk'iki gihe abantu bazaba barya ku busa bikaba. Haleluya. Ese amafuta wayasonzana, ese izo mbaraga hari ikintu waziburana. Gehazi aza ku munyabwenge yaza kubera yanduye uyu muzi w'inyungu mbi mu buzima bwe yari gusabira gukoreshwa n'Imana ibitangaza, ariko amaso ye yari ari ku nyungu z'amafaranga z'ako kanya. Katoyesi icyubahiro. Haleluya. Umutima wawe haritemo iki? Nize settings zirimo. Kuko dufite iminsi yo kugendana n'Imana. Urenze umutima wawe bingana iki? Haleluya. Iyo umuntu areba inyungu mbi arakarikira akavuga ati nimbore iki barava mu iki? Nimvuga ibi barampibi. Ashobora no kwigisha ijambo atasabye Imana ngo ashyire ku mutima we, yumva ritari bukize n'abantu, yumva ntacyo bimara, ariko niba ukore ku muntu runaka yaconze akavuga ati nimvuga iri uriya mudamu ndamuzi aranzanira ituro bitubutse. Imana itutabare ubwoko bw'Imana. Randura umuzi wose mubi uri mu mutima w'abantu batazi, ntibikeneye ko abantu bawumenya, wowe ubwawe urawuzi. Irwaneho. Haleluya. Simona niva bwoko bw'Imana. Akantu kose kataraka Imana kari mu mutima wawe karanduri. Saba umwuka w'Imana aguha imbaraga zo kukarandura. Haleluya. Mwibuke ko ukuntu dutekereza 3:7 imigani, kuko uko atekereza ku mutima ariko ari n'agace ka B. Haleluya. Uko umuntu atekereza niko ari. Nivu ngo igitekerezo nemera kikaza mu mutima wanjye nzahinduka cyo, nzasa nacyo ejo hazaza. Yesu ashimwe. Haleluya. Kayini yabaye umwicanyi kuko yabanje kumwicanyi mu bitekerezo. Igitekerezo nicaza mu mutima wanjye ejo kirampindukira n'igikorwa. Amen. Haleluya. Ngitekereje nta muntu ukizi, umugabo wanjye nta kizi, abana banjye ntibakizi, mwebwe tubana mu itorero ntabwo mubizi, abandi bintu batugendana ntibabizi, kicaye mu mutima wanjye. Ariko uko gitindamo ejo kizahinduka igikorwa. Haleluya. Kandi Imana yo si icyo gikorwa irimo ishaka kudakora gusa, irashaka ko kitabona mu bitekerezo byawe. Yesu ashimwe. Iyo ntakiranduye ariko rero kihinduka igikorwa. Haleluya. Ntabwo nuko icyo gikorwa ngo nihane ntabazi Imana ntabare vuba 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 bikampindukira akamenyero. Nagikoze rimwe ariko byabaye akamenyero. Ni ukuvuga ngo ndimo ndagikora buri munsi. Yesu ashimwe. Haleluya. Nasaba Imana ntatabaza Imana. Bibiliya irambwira ngo dushake ubwenge nk'uko umuntu ashaka ifeza. Ubundi ubwenge ni ukubaha Imana. Haleluya. Ni ukuva mu byaha. Kubaha Imana ni bwo bwenge. Bibiliya ngo nishake ubwenge nk'uko umuntu ashaka ifeza. Ifeza nizo abantu biruka nk'amahwa nijoro, nizo zituma abantu batega amamodoka, nizo zituma abantu batega indege, nizo zituma abantu bashakisha hirya no hino. Bibiliya irambwira ngo nshake ubukiranutsi nk'uko umuntu ashaka amafaranga. Haleluya. Ibyo rero ni byose byinjiye mu mutima wanjye. Nishakishe, nisenge, ntabaze Imana nk'uko umuntu ashaka amafaranga. Nishyiremo imbaraga zose kugira ngo biranduke mu mutima wanjye, kuko cya gitekerezo mfite muri njyewe mu gitondo kiraba igikorwa, ejo gihinduke. Haleluya. Akamenyero. Niba bivuye mu kamenyero bihinduke ibindanga, bivuga ngo rutansi yabaye umusinzi cyangwa yabaye umusambanyi. Ariko ntabwo bizatangirira munsi mwamubonye asambana, ntabwo byatangirira munsi yabaye umusinzi, ariko ubu byatangiye mu bitekerezo bye. Nta wundi muntu uhari. Mana dutabare bwoko bw'Imana. Bizatumarira iki? Haleluya. Gushushanya Petero inyuma tukaba dupanga ibyo tuzabwira izindi ntumwa. Kandi mwibutse ko bidatinya n'umuntu umaze imyaka mukakiza. Yesu ashimwe. Birakomanga ahantu hose. Byakomanze kwa Kayini. Nta bandi bantu baratura mu isi ari se na nyina na murumuna we bararushye, yego kuko icyaha cyarinjiye. Ariko nibaza ko nta handi hantu yari igiye imico mibi. Birakomanga. Byakukomangira wicaye mu nzu iwawe nta muntu uhari,
nuva umuntu ashobora gukora icyatasohotse mu cyumba cye ari wenyine nta muntu bari kumwe ariko birakomanga kandi nuko Imana yabwiye Kayini ngo afite imbaraga zo kubitegeka ndashaka kubwira ko afite imbaraga zo kubitegeka haleluya nk'umuntu wa Kristo ubuzima n'intege nkeya avuga ngo buri munsi ngewe kiracyaranyinaniriye ufite imbaraga zo kubitegeka muri wowe kiruka n'iki kiri igitekerezo cyo guhinduka igikorwa Yesu ashimwe niba kiba igikorwa rimwe kiruka n'iki kitarahinduka akamenyero niba cyabaye akamenyero irwana usenga cyane kitarahinduka ibikuranga ngo tukwite kamaka bihinduke karakteri yawe Imana idutabare haleluya birenge kuri karakteri bigere kuri destiny yawe bikwicira ejo hazaza byishe ejo hazaza ha Yuda byishe ejo hazaza ha Gehazi byishe ejo hazaza ha umugore witwa Simoni byishe ejo hazaza abandi bantu benshi barabahamagawe kuko twahamagawe byishe ejo hazaza abandi basore beza baraba Kristo nawe ntabwo byagutinya urinda umutima wawe haleluya urandura umuzi w'icyaha wose urimo gukomangira Imana yacu idutabare reka twibaze akanga katurangiza ese wakuba ku mutima urinzwe gute turasoma mu migani nanone igice cya 20:20 tugeze ku 22 ni gute narindisha umutima wanjye kuko bituzengurutse ari byinshi n'ibyanduza ari byinshi ni byinshi washakisha muri bibiliya ariko reka tuvuge kuri bibiri mu migani 20:20 kugeza ku 22 haravuga ngo mwana wanjye ita ku magambo yanjye haleluya nuvuga ngo kwita ku magambo y'Imana chaque seconde buri segonda bizarindisha umutima wanjye hari abantu bamwe batita ku magambo y'Imana batanayibuka bayibuka bageze mu rusengero batibuka kwari n'abakristo babyibuka rimwe na rimwe bahuye n'abandi bakristo haleluya ariko bibiri irangira inama ngo ninite ku magambo y'Imana buri segonda umuntu wese waguye mu cyaha gifatika kigaragara umubajije cyangwa umwitegereje wasanga hari iminsi yamaze wasanga hari amasaha hari amezi yamaze atitaye ku magambo y'Imana mwami bagoko bw'Imana iyo nita ku magambo y'Imana buri segonda niba ngo ntekereza kuki Imana ivuga ntekereza kucyo ndicyo ntekereza kucyo Kristo yangize cyo ntekereza kuwa nabaye we buri segonda ibyo ngibyo bituma umutima wanjye urindwa nta mwanya wo kwicazamo igitekerezo kibi nta mwanya wo kwicazamo urwangano nta mwanya wo kwicazamo ubusambanyi nta mwanya wo kwicazamo ikintu kibi kuko nimo ndatekereza ku magambo y'Imana buri mwanya gutekereza ku magambo y'Imana buri mwanya ni intwari ikomeye irinda imitima yacu iyo umaze iminsi utayitayeho iyo umaze iminsi wabyibagiwe utabyitayeho ni wowe ubwawe urimo wihemukira ufungura umutima wawe buhoro buhoro kwinjirwa muri bibonetse ibyo aribyo byose kuko mu mutima wacu ntabwo wajya wicara ubusa iyo natekereje ku magambo y'Imana buri mwanya ntekereza ku magambo nabwiwe ntekereza ku magambo numva n'abandi bagore ntekereza ku byo nasomye mu binyamakuru ntekereza ku byo nabonye kuri Facebook ibyo byose biratambuka ntekereza ku byo nabwiwe n'inshuti mbi by the way ntushobora kurinda umutima wawe ugereranya n'inshuti mbi kuko ibitekerezo byose bibavuga igihe kizagera byicare muri wowe ntabwo wakwirinda ubusambanyi ubana n'abasambanyi buri munsi ibiganiro byawe birapfuye kandi byinjira mu matwi yawe umuntu wacu wo imbere ararya agaburirwa n'ibyo areba akaburirwa n'ibyo yumva haleluya ushobora kuvuga sinabyitaho n'aho byakoze ariko byahakoze ngo tegere ugutwi ibyo mvuga haleluya ibi ni ibintu bikorwa mu buryo buhoraho buri segonda tega amatwi cy'Imana ikuvugaho isiramvugaho iki isiranyifuzaho iki isiranshakaho iki igihe cyose mu mutima wanjye harimo kwibaza icyo Imana imvugaho ntabwo ashobora kujya mu mwanya w'ibibi haleluya ariko nta mara umwanya mzibazaho umutima wanjye ufungukiye ku kintu kibi cyose ntabwo nabo nibaza ngo Imana iramvugaho iki ngo ngire umwanya wo kwanga undi muntu kuko icyo Imana imvugaho ntabwo cyatuma ibyo ngibyo bindi byinjira Mana tugire neza arongera avuga ngo ntibive imbere y'amaso yawe iyo mbirebaho umunsi ku munsi iyo ninda ku bintu by'Imana umunsi ku munsi iyo biri mu maso yanjye iyo mbirebaho umwanya buri mwanya buri mwanya bigabura umuntu wanjye w'imbere bigatuma umuntu wanjye imbere arindwa haleluya hari abantu benshi baguye mu busambanyi kuko batangiye bareba ikintu kibi igihe Dawidi atwarwa na Berisheba n'amaso ye yarebye haleluya mu maso ye ntabwo hari arimo iby'Imana ivuga ntabwo yibutse zaza buri nziza ajya yandika ntabwo yibutse ahandi Imana yamukuye mu gihe yajyaga gutsinda Goliyati cyatumye atsinda Goliyati yibutse iby'Imana yamukuriye iyo aza kwibuka aho Imana yamukuye mu mwanya areba Berisheba ntabwo aba yaraguye mu cyaha cy'ubusambanyi ariko yarebye Berisheba
Imana yamukuye inyuma y'intama yibagirwa ibyo Imana yamukoresheje yibagirwa ko ari ku bwami atarabukwiriye ari Imana yamugiriye ubuntu ibyo byose byasibitse mu mutima we kureba kwacu icyo ninzaho amaso kizafungura umutima wanjye hinjirwemo ikibi cyangwa ikiza haleluya iyo rero Imana idusaba gutinda mu ijambo ryayo kwitekerezaho ku manywa na nijoro kwibaza icyo Imana ivugaho kuri tinzaho amaso yanjye ntabwo ari kugusa haleluya Imana yagiriye inama Yosuwa iramubwira ngo kugira ngo utsinde kugira ngo ubashishwe zose kugira ngo ugire sikise nuko ibintu bizabitekereza ku manywa na nijoro mukabyandika mukabishyira ku miryango yanyu mukabishyira ku bikuta byo mu nzu yanyu mukabirewe ku manywa na nijoro ntabwo byari iby'ubusa nuko Imana yari izi ko ibyo ntekereza ibyo mpinduka bisa haleluya nitekereza ku cy'Imana kuvuga nitekereza ku byiza by'Imana biri muri iri jambo ntabyisi nzakubasha ariko niwihe igihe cyo kujya kumara ukwezi n'icyumweru uzagwa umere nk'abandi Imana yacu tutabare. Irongera mu ngo ubikomeze mu mutima wawe imbere. Haleluya. Handi hari settings, handi nagambiri, handi ufite ibyo nabishyizemo. Nkomeze amagambo y'Imana imbere muri njyewe aho abantu batareba. Haleluya. Ibiri imbere muri njyewe nibyo bizankundira. Uwo ndi uyu munsi, uwo nzaba ejo hazaza, nibyo bizampa imbaraga zo kurangiza urugendo rwanjye cyangwa kutarurangiza. Nukuvuga ngo abatarangiza urugendo rwabo, abakiri hagati urugendo muri iyi minsi bari baratangiye bakijwe nk'uko natwe dukijijwe, hari ibintu bibitse imbere muri bo bibi, twebwe tutareba, bamaze iminsi babitse. Nyuma y'umwaka umwe ukabona yaguye, cyangwa ukumva sikandari runaka, hari ibintu bibi yabitse mu mutima we. Imana yacu dutabare. Haleluya. Yamwe ngo nkomeze ibyayo n'amagambo yayo mu mutima wanjye imbere. Ngo kuko ari byo bugingo bw'ababibonye. Nifuza ibi bintu nkinza mu maso yanjye. Ntekereza ku manywa na nijoro. Haleluya. Nibwira ntegera amatwi ibi ni byo bugingo bw'ababibonye. Nifuza ngo bimpindikire ubugingo. Haleluya. Mwibuke ko twe ngo turinde imitima yacu kurusha ibindi byose bindwa kuko ibyo bugingo aho bikomoka. Ibi rero uko mbibikamo birampindukira ubugingo. Birampindukira imbaraga zikomeza mu rugendo. Unyibaze uti se kuki atagwa, kuki atavuga nabi, kuki atanamuka, kuki atagira iminsi yo kunanirwa, kuki atagira iminsi yo gucongora. Oya. Bisa bindi yatumize mu maso yabyo za matwi byo bindi bise mu mutima we bizamuhindukira ubugingo bumuherekeza kuzageza ku herezo ry'urugendo haleluya ntabwo umutima we mushyira mu busa ntabwo uzabibasha amena reka duhese icyubahiro haleluya njye mbere urinde umutima wawe kuko ni ibizaguherekeza mu rugendo niho bikomotse hepfo aravuga ngo bikaba umuze muke w'umubiri wabo wose ikinyarwanda kiragoye ariko aravuga ngo c'est la santé pour tout le corps nuvuga ngo bikaba umuze muke bibahindukira amagara mazima y'umubiri wawe amena nivyo bintu by'Imana nibitse mu mutima wanjye ibyo ntekereza ku manywa na nijoro ibyo ntinza aho amaso haleluya ntabwo bikora ku muntu wamwe imbere gusa birampindukira n'ubuzima birahamagara yanjye inyuma ubuzima birampesha imbaraga zo kudafatwa n'icyaha nuvuga ngo umubiri wanjye ufite imbaraga zo kudafatwa n'ubusambanyi haleluya bizarenze umuntu wanjye wamwe imbere bizahindutse inyuma umubiri wanjye ufite imbaraga zo kutakunda inyungu mbi umubiri wanjye ufite imbaraga zo kutinjira mu cyaha nakoresha umubiri ibi bintu byose ngo birahinduka umuze muke w'umubiri biramubera amagara mazima haleluya kugira ngo umuntu ahabwe imbaraga zo kudafatwa n'icyaha ntabwo bipfa kuza umuntu arinda umutima we akawuzigama kuruta ibindi bintu byose birindwa yesu ashimwe icyaha kitugatuje ku rugi rw'umutima wawe kirakomanga kirimo kirakubwira ngo ese kuri kure nta muntu ukureba kirimo kirakubwira ngo ariko gupanga utunutunutunutu ubundi imana tutabare haleluya imana ikeneye abakozi imana ikeneye abantu imana ikeneye ibikoresho imana ikeneye imifuka mishya yasukwa mu vino nshya ndagira ngo utungane imitima yawe kuruta ibindi bintu byose kugira ngo Imana ikorane nawe Imana yacu tugire neza reka duhaguruke dusenge Imana ahangaha imbaraga urazihawe ni wowe ubwawe ndagira ngo usabe Imana tujye kuririmba gatoya ngo ndondorera umutima wanjye hanyuma usabe Imana n'iki kibitswe mu mutima wawe kitagombye kubamo nihe warangaye nturinde umutima wawe nihehe